batangiye ngo ari switi, bukeye bwaho ngo sheri, shushu, be na baby zona. Shube yaracanze ni bya bitaro bya Butare bya kaminuza nkuru y'u Rwanda. Aba bubu bita aba egisi, iyo bacanye ryera rwose barashyikirana bigatinda bakanacana iyo mu kirambi. Bahaye ikaze bakunzi ba Viral Things Channel. Uyu munsi nabazaniye impano idasanzwe y'umwana usiga ntibasiganuza Hatangimana Ruth. Nizeye ko muraryoherwa n'iki gisigo cye, hanyuma muze gutanga comment ku nama mwamugira. Imana ibaha umugisha. Rwanteye kugana inganzo, ndavuga urudatinya inararibonye, ntirunatinya ingoboka rwose, hoya ntirutinya uwambaye neza n'uwambaye nabi ruramusanga. Umuntu wese rwagezeho ibintu birahinduka rwose, ibyishimo bikamusaga bikaba ejo n'ejo bundi. Erega Ruhanga yararuhanze, umwana we bararudukunze, igihe ijabiro habaga inama yo gucungura icyo kiremwa muntu. Abamarayika bararuhunga, abaserafi bararuhunga, n'abakerubi bararuhunga, n'ibizima bine biraruhunga. Iyo fura rwose ya Mungu ntiyatinya ibumbura igitabo cyarimo amategeko n'imibabaro kubera urwanganishije inganzo. Ruhanga nawe rwaramurenze, arwandikisha mu ijambo rye akoresheje intumwa ziwe. Ati waririmba ijuru rikamanuka, wacuranga inyoni zikubarara, wabyina ubutaka bukariduka, ibyo ntacyo byaba bimaze udafite urwanganishije inganzo. Dore disi igitangaje, Adamu akimara kubona Eva, ubwo rwose rwaramurenze, amutereye yo twita imitoma. Aturakara ko mu mara yanjye, urakagufa ko mu yanjye, kandi dore uzitwa umugore kuko ukuwe mu mugabo rwose. Kugeza n'aya magingo abubu bo ni agahebuzo, batangiye ngo ari switi, bukeye bwaho ngo sheri, shushu, be na baby zona. Ariko musobanurire rwose, iyo shube yaracanze ni bya bitaro bya Butare bya kaminuza nkuru y'u Rwanda. Uzaba bubu bita aba egisi, iyo bacanye ryera rwose barashyikirana bigatinda bakanacana iyo mu kirambi. Urwo rukundo ntituruhejwe, icyo dukwiye ni ukurugira ariko rutagira uburyarya. Abahanga barwitegereje babona rutandukanye rwose, turebye mu ndimi z'amahanga, filiyo love, pareto love and romantic love. Dore disi filiyo love, umuntu agukunda nta sano akanakwitaho bihebuje, byaba na ngombwa akagupfira nta zindi nyungu ategereje. Dore disi pareto love, Yakobo yakunze Yosefu rwose akanamwitaho bihebuje kubera urwanganishije inganzo. Dore disi rw'agahebuzo, ubwo ni romantic love, Romeo yakunze Juliet, rurakomera cyane rwose kugeza bajyanye wa twese. Rosa nawe yakunze Jack, bahuriye muri Titanic, rurakomera cyane rwose kugeza Jack ashizemo umwuka. Ubwo rwashibutse mu banyibarutse, babanyise Hatangimana ngo yakuduhaye kubw'urukundo. Pasiteri nawe abibonye abanteruye Rusi rwose, ngerega Rusi yajyanye na nyirabukwe kugeza bagera i Yerusalemu. Murakoze murakaramba, yari umuhanzi uzira kubeshya, umusizi kandi usiga n'ituze Hatangimana Rusi. Please support this channel by pressing like, subscribe and the bell. This is a huge support for this channel. May God bless you.